Imana irambwiye ngo buri wese wemera ko ari umunyantege nke Imana imuhaye imbaraga zirutizo yari afite. Imana iravuze ngo nibyo koko muri kuyikorera mu gihe kibi, mu gihe kigoye, mu gihe kikakaye, mu gihe cya nyuma. Ariko Imana iravuze ngo nimuhumure, ntabwo muri mwenyine, muri kumwe. Mbanihaye dobene santre detaye, ibyo kutuvuma byo birahari. Abarara amajoro ngo tutabyara barahari, abafata amafoto yacu bakayatongera barahari, ariko nta wavuma w'Imana itavumye. Imana yumva, Imana ikora, Imana itabara. Twagiye tubona ineza yawe, waturinze bwije, uturinda buteye, twahuye n'ibyo kutwica ntibyatwica. Abadayimoni baraduhagurukiye, uduhagararaho. Nshimiye umushumba w'itorero uhora udutekerezaho uko bwije n'uko bukeye, agafata umwanya akadutekereza, akadutumira, akaduha ikaze ngo tuze dukorere Imana. Nyakubahwa mushumba, Imana ibahe umugisha. Nitwa Vestine Nyirapasika. Ubwo ndi kwibwira abambonyeho bwa mbere kuko hano ndi inshuti yanyu. Nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane, barizwa muri ADPR. Ariko icyo si cyo nirata, igikuru n'uko Yesu yanyemeye. Haleluya. Hanyuma ndanezerewe kuboneka mu iri teraniro ry'abera, Imana ishimwe. Munyemerere turambure Bibiliya zacu. Tuganire ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cya kane cya Mose cyitwa Kubara. Igitabo cya kane cya Mose cyitwa Kubara, turasoma ibice 25 umurongo wa gatandatu. Kubara ibice 25 umurongo ni uwa gatandatu. Dusome mu izina rya Yesu. Ari ijambo rivuze ngo umwe mu Bisiraheli araza azanira bene wabo umumediyani kazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisiraheli. Umwe mu Bisiraheli araza azanira bene wabo umumediyani kazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisiraheli, baririra ku muryango w'ihema ry'ibonaniro karindwi. Feniyasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro, yenda icumu umunani, akurikira uwo mwisiraheli mu ihema abahinguranya bombi. Uwo mwisiraheli n'uwo mugore imufata ku nda ye, mugiga ishira ubwo mu bisiraheli. Icyenda abishwe na mugigiyo bari inzovu 2400. Icumi Uwiteka abwira Mose ati, Feniyasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisiraheli, kuko yafuye ifuhe ryanjye muri bo, agatuma narimbuza Abisiraheli iryo fuhe ryanjye. 12 None vuga uti, dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro. 13 Rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko arwa n'Imana y'ishaka agahongera Abisiraheli. Imana ishimwe. Dusubire kuri uyu murongo wa 13. Haravuze ngo rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko arwa n'Imana y'ishaka agahongera Abisiraheli. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Shimi Imana yandinze mu rugendo, mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye. Aho nateraniye ni ku mudugudu aho mbarizwa. Nababwiye ko mfite iteraniro hano, bambwiye ngo ningera hano mbasuhuze. Mfite umugabo nawe azi ko naje hano, yambwiye ngo mbasuhuze. Mwakire izo ntasho.
mbazaniye ijambo kubera ko maze iminsi mfite ubutumire bwanyu nafashe umwanya wo gusenga mbwira Imana ngo Mana mbibyo njyana hanyuma rero iri ni ijambo Imana yampaye rifite insanganyamatsiko igira iti kugirisha kama umurimo w'Imana Imana ikagushigikira kanongere ngasubiremo iri jambo rifite insanganyamatsiko igira iti kugira ishaka mu murimo w'Imana maze Imana ikagushigikira Imana ishimwe izi ni inkuru z'Abisiraheli Abisiraheli bari muri Egiputa ni inkuru ndende ntashaka kwinjiramo muribuka ko Imana hagurukije Mose iramubwira ngo numvise kuniha numva no gutaka manuwe no kuruhura Abisiraheli kugira ngo mbajyane mu gihugu cy'amata n'ubuki Imana ibwira Mose amata imubwira n'ubuki hanyuma Mose nawe araza avuga nk'uko Imana yavuze abwira Abisiraheli ati murekeraho kurira mureke no gutaka ivuga bikaba yategeka bigakomera yumvise kuniha kwanyu Abisiraheli batubwo yabyumvise ihabwa icubahiro Mose ababwira ngo yibutse isezerano yagiranye na sogokuruza Aburahamu no ibakuye muri iki gihugu ibajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki Abisiraheli bumva amata bumva n'ubuki babwira Mose ngo nta wakwanga kugenda barahaguruka ariko Imana ibahisha amahangane ibahisha inyanja ibahisha Yorodani ibahisha Yeriko ndagira ngo mbabwire ko Imana ntabwo ivuga byose ariko ikora byose yego murayumvise ntabwo ivuga byose ariko ikora byose hari n'ibyo ikora kandi itarabivuze Bisiraheli barahaguruka ngo bagere imbere gatoya inyuma bari basize abanyegiputa bari gushingura bati ni ukubera Imana yari yarabivuze ngo bagere ku nyanja bati kwa jina na Yesu iyi nyanja kitari mu by'Imana yavuze mu iyi kutayivuze Mose ati nanjye ntabwo yayimbwiye nonese biragenda bite bati kibazo si iyi nyanja Mose ati kibazo si iyi nyanja igikuru ni Imana itegeka inyanja bati ubwo biragenda bite Mose ati twahagurukanye nayo iyo wahagurukanye nayo yitambika imbere y'ikigeragezo ugatambuka wemye ibikuri imbere si ikibazo igikuru ni Imana mwahagurukanye upfa kuba uri kumwe nayo Mose aragiye arayibaza iramubwira ngo ni igiki kiguteye kuntakira Imana rero nayo ibazaga ibyiza nka mwarimu nkira Mose ati ni igiki Mose ati yo ntabwo uri kubona iriya nyanja Imana iti sari inyanja n'amaboko yanjye igikomeye ni ikihe Mose ati amaboko yawe arakomeye ibyo yakoze kwa Farawo ndabizi amaboko yawe arakomeye Imana itigenda urambura inkoni hejuru y'inyanja Mose aragiye arambuye inkoni Imana yohereza umwuka wo mu mazuru inyanja icikamo kabiri Abisiraheli barambuka bageze imbere gato bahuye n'amazi y'Imana aya mazi y'Imana nayo yararuraga hanyuma babwira Mose bati biragenda bite Mose abajije Imana yamubwira iti kigiti ujugunye mu mazi amazi araryoha baravuga bati si ubwa mbere yiyerekana Imana ishoboye byose ntabwo ndavuga amahanga ne barwanye nayo ko dufite umwanya muto ndashaka kugera ahantu nasomye hanyuma rero bageze mu kibaya cy'imo wabo bari bitegeye igihugu cy'imo wabo iki gihugu cyari kiyobowe n'umugabo witwa Baraki uyu Baraki ngo yari yarumvise inkuru yari yarumvise gukora kw'Imana y'Abisiraheli yari yarumvise buryo ki Abisiraheli igihugu banyuzemo Imana igihindura amatongo yari yarumvise buryo ki abanzi b'Abisiraheli iyo babitambitse Imana ibica ntawe ibajije ngo aterwe ubwoba nuko bari mu kibaya yigira inama yo kubima inzira hagati Abisiraheli ndabazi igihugu banyuzemo
gihindu kumwira ngwiye kuba kumira nkabima inzira bataragera mu gihugu ariko reka nkubwi satani nubwo yatwima inzira imana yaduhagurukije itanga inzira satani ararwana ariko ntabwo ari umuneshi satani azi kwitambika ariko kunesha gufitwa n'ivuga bikaba yategeka bigakome ntabwo uzaheraho satani yavuze kuzahera uzageraho imana yavuze kuzagera abantu nka batatu banyumvise batere haleluya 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 ntabwo uzaheraho satani yavuze kuzahera ahubwo uzageraho imana yavuze kuzagera ngo yigira inama yo kubabuza inzira kugira ngo bahere mu kibaya yisuzumye asanga nta mbaraga afite zatuma ashobora kuzitira abisiraheli kuko yari azi ko imana iri muri bo imurusha amaboko hanyuma rero avuga ati njye nta mbaraga ariko hari umugabo nzi wapfa kugerageza witwa baramu abamutumyeho arambwira ati bara uri kureba mu kibaya baramu ati ndi kuhareba uri kubona iki baramu ati ndi kubona abisiraheli ndashaka kugira ngo dukine diru ndashaka ko bahera hariya baramu ati ubwo turakoresha iki baraka ati nyine nawe uragerageza ubavume ese ntusanzwe uri umuhanga mu kuvuma barama ati ndagerageza ariko bariya baraka ati iyo uvumye inka kwipfa wavuma ibishyimbo bikuma bariya bakunanira bababwiye ati nka ni inka ariko buriya ni ubwoko utavumika haleluya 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 baraka ati niko kuherutse kuvuma ibishyimbo bikuma bariya ntabwo washobora kubavuma barama ati ibishyimbo ni ibishyimbo kuko ntibizabona ubugingo ariko bariya bavuzweho n'ivuga bikaba bavuzweho n'ishobora byose baramu ngo bari bamuzi nk'umuhanga dore ngo ko yari umuhanga mu kuvuma ariko nubwo ari umuhanga ni umuhanga ku bataravuzweho n'imana nubwo ari umuhanga agerageza kuba imana itavuzeho hari imana yavuzeho ntabwo tuvumika ibyo kutuvuma birahari ariko ndashimira imana itworosa bigafata ubusa twebwe ntabwo tubaho nk'uko abanzi bacu bashaka ahubwo tubaho nk'uko imana yacu ishaka byo kutuvuma byo byari bihari ibuka inzobo bari baracukuye toyizine hayironi teni reka kugira ubwoba byamusinzire bwira imana ngo ubwo nkunda nda mahoro bwira imana ngo ubwo nkunda nda mahoro abangira mu bapfumu nibajeyo abatanga ibiguzi nibabitange abangambanira nibagambane ariko ubwo umwami yesu nkunda nda mahoro abanyamugisha bariya ntabwo bavumika bahawe umugisha n'imana ntabwo bavumika usabase bayari ayiwe usabase bayari tupiske shamefone zange ntawavumu w'imana itavumye ntawavumu w'imana yahaye umugisha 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 ntawavumu w'imana itavumye ntawavumu w'imana yahaye ibyo kutuvuma byo birahari abarara amajoro ngo tutabyara barahari abafata amafoto yacu bakayatongera barahari ariko ntawavumu w'imana
itafumye. Haleluya, haleluya. Bamabwira Baraka tumva rero bariya kubavuma sinabishobora. Baraka atari ko wakwihangana. Kuherutse kuvuma ihene ikabyari gipfizi. Ejo bundi kwavumye ibirayi bikazamo kirabiranya wakwihangana ukavuma. Barama tumva rero ndagerageza ariko bariya ntabwo bavumika. Baraki abwira Barama ati ndiyemeze guhisimbura mu byizi kabiri ndaguhindagu ari kunyemerere ubamvumire. Barama tumva rero reka nkubwire ufite imfizi. Baraka ati ndazifite. Barama ati noneho rero shaka imfizi zirindwi tuje ku gasozi turebe ko twaje gutambira Imana yabi bitambo ahari bava imbere turebe ko turabavuma bikemera. Baraka ati imfizi ndazifite. Ngo bafata imfizi zirindwi barazamuka bajya ku gasozi. Bageze ku gasozi Barama agiye kubavuma imfizi amaze kuzica wo muri kumwe mumbwire ngo zingabo zapfuye twe tukabaho. Ngo agiye kubavuma Imana yavuga iti ngiye kugukosora. Agiye kubavuma Imana ikora ku rurimi rwe iraruhindura aratangira ati navuma nte ari Imana itavumye narakarira nte abitarakariye icyamba ngapfa ngabo bariya banya mugisha. Baraka ati niko barawanyweye kamboca. Barama ati nta na surudu wiri mperuka. Rose twari tuvuganye ngo iki. Barama ati nakubwiye ko Imana iri muri bo iturusha amaboko. Imbabazi zayo ziruta ibitambo. Murekeraho Barama ati nakubwiye ko Imana yawe igira ibambe irinda isezerano bajya guhaguruka bavuganye nayo yari irahiriye. Baraka bararakaye aho ati none bigende bite. Barama tumva uretse kurakara shaka izindi mfizi zirindwi ubwo zibaye cumi na zingahe abazi imibare mumfashe mwuka byaramye zibaye cumi na zingahe ngo baje ku kandi gasozi bamaze gutamba. Barama arabitegera agiye kubavuma Imana irongera ihindura ururimi aratangira ngo Imana si umuntu ngo ibeshe si n'umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora izabikora. Baraka ati niko bara aka kanywe ya pirimusi. Barama ati ni ukuri nta n'umusururu mperuka ibyo twemeranyije kutari kubikora. Barama ati nakubwiye ko iri muri bo indusha amaboko iri muri twebwe ije bitubwira n'imirimo myiza igenda ikora abayivuga nabi bayibeshera nimubagira inama barekeraho. Yesu ashimwe. Ariko muracyafashwa nanjye narimba kumbuye mperuka mutari mu rusengero rwanyu humuri mu rusengero rwanyu kandi ubanza ndi mu bahanuzi baruhanuye ntabihanuye. Ya Imana ishimwe. Ariko mbonye buri wese wicaye mu iri teraniro ari kwandikira Imana ngiye kubona mbona marayika araje ari gutera vi. Imana irambwira ngo izanywe no gusubiza ibyifuzo by'umuntu wese warindiriye mu nzu y'Imana. Niba hari ikintu cyiza Imana ikoze kinejeje mbonye buri wese ari guhabwa umutaka. Imana irambwira ngo ibyago bije irinze umuntu ku giti cye
yatanze uburinzi butari ivanga mutungo nubwo umuntu ku giti cye minota 30 irarangiye muracyafashwa Baraka ati niko bara aka kanya uvuye kunywa kamboca baramati bati nta nubwo nanyweye n'umusururu ahubwo iri muri bo igihagarara kwikundahiro yarahiye Baraka ati none ubwo bigende bite baramati buretse kongera kurakara wehoza n'izindi mfizi zirindwi zibaye 20 na zingahe ngo baje ku kandi gasoze barangije gutamba barama hagarara hakurya agiye kubavuma Imana yavuga iti none ngiye kukwereka ko ndi Imana ngo yaraje mukora ku maso barama aratangira ati ndamureba ariko subu ndamwitegereza ntabwo ari bugufi mbanye mu Bisirayeli hari mwinjere haleluya nubwo kabutura ubwo muri bwo hari mwinjere ibunditse amina aramubwira ngo ka ntabwo bazatuza atari y'amahanga bari imbere Baraka ati ngo iki Barama ati ntabwo bazatuza batari y'amahanga bari imbere Baraka ati noneho nanje bazanjya Barama ati bazakumenagura Baraka umujinya uramwica ararakara anyurukwe Baramu nawe anyurukwe Baramu ngo agere hepfo Baraka ageze hakurya Baramu yibuka ibihembo Baramu yibuka ibihembo Baraki yamwemereye yibuka ukuntu yake yirije umunsi ashaka kuvuma Abisirayeli ntabishobore arangije ngo aribuka yibuka ko hari ibintu Imana yabo yanga araza azari kwiruka abwira Baraka ati buretse kurakara uzi impamvu twiriwe turi kubavuma ntibavumike Baraka ati niki Baramu ati buriya Abisirayeli Imana yabo hari ibintu yababujije bivuze ngo bibeshe bakabikora yabava imbere ushaka kubavuma wese akabavuma murokore niba ushaka kurama niba ushaka kuba I gross neted a growth mu mugambi w'Imana irinda iby'Imana yakubujije buriya hari ibintu bibiri bitera Imana kurinda umuntu icambere nico wakoze nico uzakora kandi icy'Imana yakubujije desine kopika isonene iyo uhangaye ukagikora ibyo ari byaragutinye biragutinyuka buri icy'Imana yakubwiye kirindwa n'icy'Imana yakubujije muranyumvise kangasubiremo icy'Imana yakubwiye kirindwa n'icy'Imana yakubujije Baramu arasabwira Baraka buri Abisirayeli batandukanye n'andi mahanga bajya guhaguruka hari ibintu Imana yababujije kugira ngo izabane nabo icambere yababujije kwivanga n'andi mahanga ica kabiri yababujije gusambana ica gatatu yababujije kunywa inzoga ica kane yababwiye ko batakwiye kugira izindi Imana mu maso ya Baraka ati none bigende bite Baramu ati nta bakobwa ufite babamo wabo kazi bamenyereye gusambana gutegura inzoga tuzitereka imbere y'Abisirayeli basinde ubundi basambane n'abakobwa babamo wabo nibamara gutinyuka gukora iby'Imana yababujije Imana ubwayo irabiyicira twebwe tutagize icyo tubatwara Baraka ati ibyo ndabishoboye abakobwa bambara ubusa ndabafite inzoga ndazifite nshoboye guterekera ibigirwamana tega amatwi unyumve hari ukuntu abakobwa b'Abisirayeli bambaraga hari n'ukuntu abamowabu kazi bambaraga Abisirayeli barambaraga bakikwiza abamowabu bambaraga ubusa hanyuma Baraki ategura abakobwa b'abamowabu abatereka hariya bambika ubusa ategura ibigirwamana arangije ashaka inzoga abasore b'Abisirayeli babwira Mose bati mo nibyo koko Imana yadukuye muri Egiputa ariko aba bakobwa ntiturabihanganira ngo bibagirwe isezerano batangira kugirana ubushuti n'abamowabu barasamba n'abanywa inzoga bakikubita imbere y'ibigirwamana Imana ubwayo irababara icyo Imana yakubujije iyo ugikoze cyihutisha ibyago ngeze ahantu haryoshye tugiye gusenga hanyuma Imana ubwayo yarababaye
irangije ngo yizanira mugiga mugigira bica itegeka Mose ngo nabwire abatware nabo ubwabo abakoze ibyaha babiyicire abisirayeli ngo barapfa mugigira bica hafi inzovu ebyiri n'ibihumbi bine abarokotse bagira ubwoba bwo kwicara mu ihema ahubwo ngo bicara ku muryango w'ihema bari kurira bari kwibuka buryo kibarenze ku isezerano bakabaka ibigirwama bari kwibuka buryo ki imana yagiye bakorera ibitangaza bo bakaba bayihembye gusubira inyuma igihe ngo bari kwikurira buri wese ari kwibaza ari gusubiza amaso inyuma hanyuma ngo haboneka umukobwa w'umumediyani kazi witwa Kosi araza asanga abisiraheli ngo bari kurira aravuga ati nubwo mwarira ntabwo mwari mwashira gahunda yacu ni ukubamara ngo batambuke imbere yambaye ubusa bari kurira buri wese ari kwa ngo mana mbabarira uwo mukobwa ngo aratambuka bibiri avuga ngo uwo mukobwa yitwa Kosi igihe atambutse haboneka umusore w'umwisiraheli warangaye witwa Zimurinda abonye uwo mumediyani kwihangana biramunanira ahaguruka mu bandi akurikira wa mumediyani kazi ngo amufate ukuboko amwinjiza mu ihema tega amatwi wumve arahangara amwinjiza mu ihema abandi batinye kwinjira mu ihema warahangara afata uwo mukobwa amwinjiza mu ihema aho abandi batinye waragenda hakorera ibyaha aho abandi bubashe waragenda hakorera ibyaha murokore uzirinde gukorera ibyaha ku ihema uzirinde gukora imana mu jisho ngo aragenda amwinjiza mu ihema ariko uko ari kumwinjiza mu ihema ngo hari umusore w'umwisiraheli witwa Feniyasi wari wabaye amaso Feniyasi wari wahaye agaciro iby'imana yabakoreye ngo arabacunga abona binjiye mu ihema Feniyasi ishaka riramufata mana ikeneye ko tugira ishaka mana ikeneye ko tuyirwanira ishaka mana irashaka kudashyigikira ingozi z'ibibi haguruka mu gihe cyawe imana ikeneye abahaguruka batabajije abandi mana ishaka abagwani imana ishaka ntawe barebyeho haguruka mu gihe cyawe urwanira imana ishaka Feniyasi ngo abakurikira mu ihema atora icumu munyemerere tujye gusenga atora icumu ngo abakurikira mu ihema asanga bararya twifurije kuba Feniyasi tuzigere ureberera amakosa ari gukorerwa mu nzu y'Imana tuzigere ushyigikira umunyabyaha tuzigere uhamaba ku munyabyaha Feniyasi ngo arabakurikira asanga bararya Feniyasi yibuka aho Imana yamukuye aha agaciro ko Imana yabagiriye neza Feniyasi ngo arabakurikira arangije azamura icumu ishaka riri kumurya mu nda ararizamura arangije ngo ararimanura n'umushinya ari kubita uwo musore Zimurinda ngo riramanuka rirenga Kosibu ngo rifata n'ubutaka ako kanya Imana igifata ijambo ntabwo munyumvise de ako kanya Imana ifata ijambo Imana yari yaracecetse ariko ibonye Feniyasi ishaka arwaye ngo ihita ifata ijambo iravuga ngo mo Feniyasi sinamukurira mwaho andwaniye ishaka atumye ntarimbuza abisiraheli mugiga kubw'ibyo mugiga zanjye ndazijyanye iyo urwana imana ishaka imana yirukana ibyago iyo urwana imana ishaka igihugu kigira amahoro imana ikeneye abantu bahaguruka ntibarebere imana ikeneye abantu babwiza abantu ukuri imana ikeneye abantu biyumva mu ishaka Feniyasi ngo imana ihita ibwira Mose ngo mo mbonye umugabo umaze umubabaro atumye mugiga zanjye nzija kandi si ibyo gusa sindamukurira mwaho muhaye n'isezerano icya mbere muhaye isezerano ry'amahoro kandi rizamubera we n'urubyaro rwe kuko yarwaniye imana yishaka agatuma ntarimbura abisiraheli haleluya haleluya mwakire neza ijambo ry'imana munyemerere ubika umutwe wawe aho wirigwa warwanira imana ishaka mubo mukorana wabera imana Feniyasi subiza amaso inyuma ibyo kukwica byari bihari
reka kureberera abanyabya mu gihe cyawe haguruka utabajije mu gihe cyawe haguruka ukorera imana muhaguruke dusenge turi ku ntego y'ijambo ivuga ngo kugira ishaka mu murimo w'imana imana ikagushigikira iyi mana tuyirwanira ishaka ko mutari kunsubiza iyi mana tuyirwanira ishaka oya iyi mana tuyirwanira ishaka hagarara aho abandi bananiwe guhagarara kora ibyananiye abandi ijuru tujyamo ntabwo ari imvangamutungo wireba ku bandi hagacira iby'imana yakoze mu gihe cyawe uhaguruke wari kugwaho satani yari yaravuze ngo uzawe imana irahakurenze tugiye gusenga buri wese azamuye amaboko tubwire imana ngo dushoboze kukubera feniyasi dushoboze kukubera feniyasi abasambanyi tubabwize ukuri abaroga tubabwire ko bazarimbuka dushoboze kukubera feniyasi abarara mu tubyiniro tubabwire ko bazarimbuka mureke tubere imana feniyasi data mu izina rya yesu buri mana ihambaye buri mana ikora kera bakwiringiraga bari bari mu mahoro tugufite bitifuzi ni murengezi mana ya aburahamu isaka na yakobo imana yumva imana ikora imana itabara twagiye tubona ineza yawe waturinze bwije uturinda buteye twahuye n'ibyo kutwica ntibyatwica abadayimoni baraduhagurukiye uduhagararaho baturwaniye intambara tudashoboye ba baraki bashatse kuduheza mu kibaya bashatse kuduheza mu kibaya ba baraki bashatse kuduheza mu kibaya bashatse ko tudatera intambwe uraturwanirira turakwinginze ntuzigere wicuza kuba wararinze aba bagabo ntuzigere wicuza kuba wararinze aba bagore ntuzigere wicuza kuba wararinze aba bakobwa turashaka kukubera feniyasi turashaka kukumara umubabaro turifuza ko ibyago byava muri iki gihugu tugukuriye ubwatsi tebesafe na gerenetari amaboko yacu azagukorera tugukomeye mu mashyi tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu tukuvugirije impundu imana irambwiye ngo buri wese wemera ko ari umunyantege nke imana imuhaye imbaraga ziruta izo yari afite imana iravuze ngo nibyo koko muri kuyikorera mu gihe kibi mu gihe kigoye mu gihe kikakaye mu gihe cya nyuma ariko imana iravuze ngo nimuhumure ntabwo muri mwenyine muri kumwe mbana ihaye dobene santire detaye deso neta buri wese uri mu iri teraniro imuhaye imbaraga zo kunesha ibyaha mani iravuze ngo buri wese imushoboje gukora ibyananiye abandi mani iravuze ngo muhaguruke mukore yiteguye kubashigikira mureke na dodrene cyagambire kuri buri wese izagikore mani iravuze ngo nta na kimwe yavuze itazasohoza buri wese imana iramukunda mwirinde ibyaha kandi mutera intambwe mani isabana namwe mani ikijije abarwayi mbonye hari abantu bari kuruka amarozi mbonye hari abantu zovone dradetare rezoneda imbere yabo hari umwijima ariko mbona marayika azanye umuco mana twakiriye umuco buri wese ntiyakira umuco akomera imana amashyi twakiriye imbaraga zo kunesha twakiriye imbaraga turashaka gukora ibyananiye abandi turashaka guhaguruka abandi barangaye turashaka gukora nk'ibyo feniyasi yakoze turashaka kubana n'ima uko feniyasi yarwana imana ishaka imana ikamuha amasezerano turifuza gukora maze ukaduha amasezerano tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu urakabyara uragaheka ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen.